Mwiriwe mwaramutse bitewe naho muherereye, ni MC Pedro ubasuhuza nkuko bisanzwe. Uyu munsi ndaje ngo tuganire, noneho nazanye quote y'ikinyarwanda muri Pedro's quote series. Ntabwo ziba ari izanjye, akenshi ni izo ngenda mfata zavuzwe n'abantu benshi batandukanye, ariko tukagira icyo tuzivugaho, tukareba isomo twavanamo. Uyu munsi quote y'uyu munsi iravuga ngo amareshya mugeni si yamutunga. Noneho nazanye ikinyarwanda kugira ngo tujye no tuganira, tunarebe icyo abantu bashakaga kuvuga n'amasomo twabikuramo. Amareshya mugeni si yamutunga. Waba warigeze uba disappointed? Waba warigeze utenguhwa ku magambo baba barakubwiye meza, bagusezeranya ibintu bidasanzwe cyangwa ibintu runaka, bagukonvinsinga, bakurehereza, baguhamagarira kujya mu bintu runaka, bakubwira, baguha amasezerano menshi, hanyuma wamara kugeramo ibyo wabonye ukabona si byo ubonye, ukaba déçu, ukagira agahinda, ugahomba imitungo kandi barakubwiraga ko ariho wungukira, ugahomba igihe wataye ujya muri ibyo. Nuko amareshya mugeni siyo amutunga. Ubundi bishatse kuvuga iki? Kureshya ni iki? Iryo ni ijambo ry'inyunge, ririmo kureshya, ririmo umugeni. Kureshya ni ugupersuada umuntu, ni ukumutereta, umuzana mu bintu, kumutereta umuzana mu gitekerezo kugira ngo acyumve cyangwa akibayinge, ni ukumutereta. Bibaho umwinjiza mu kazi, wenda ni umuntu ukeneye. Hanyuma amagambo rero akoreshwa nyuma y'amasezerano, nyuma y'ibiki byose mwagirana, ariko hari amagambo uba wamubwiye. Kumureshya, umubwira, umuha opportunities, umubwira uti bizagenda gutya na gutya. No kureshya rero noneho bya kinyarwanda ni ugutereta, bibanziriza kubenguka, nyuma ugatereta, nibyo bita kureshya. Rero noneho kera umusore yareherezwaga n'abaranga, nibo bamureherezaga, rimwe bakazana abana n'umuntu atamuzi, ariko ubu niwe wirehereza. Kureshya rero noneho gutereta bya nyabyo. Ariko twabizana muri sensiri generale, ni ukwimarketinga cyangwa ni ukumarketinga ikintu, ni ukubwira umuntu amagambo kugira ngo umuzane mu kintu cyangwa ahantu, cyangwa se kwizera igitekerezo umuhaye kugira ngo akibayinge, akibemo. Noneho rero hari ayo magambo, ariko hari no kugera muri reality. Iyo ugeze muri reality rero niho biguhira cyangwa ntibiguhire. Iyo bitaguhiriye uba déçu, uratenguhwa, bikaba byagutera n'agahinda gakabije, ukajya muri za deception na za depression. Ariko iyo biguhiriye, ni bya bindi bakubwiraga nyine by'amagambo, biba bibaye ukuri. Amareshya mugeni rero si yamutunga. Kuri sanse ya mbere ni ukuvuga ngo umuntu ajya gutereta, nibyo bindi bavuga ngo agasore katiraririye ngo ntikarongora inkumi, akavuga amagambo meza asize umunyu, amubwira ati rwose ntako ntazakugira, nzagukundwa kaza, nzakubera ibi n'ibi. Hari n'abababwira ko bazabubakira amajaride mu kirere, ngo ubusitani bwo mu kirere bakajya baguruka bakaburuhukiramo nk'utunyoni. Nuko biba ari byose wapi, biba ari harimo gukabya, ariko nyine baba bavuga. Igihe cyo kigeze rero nibwo avuga ati amareshya mugeni si yamutunga. Reba uko umwana w'umunyarwandakazi abayeho. Basi iyo ni sanse ya mbere. Iri generale bakunda kuvuga ngo amareshya mugeni si yamutunga iyo umuntu yabaye disappointed, yabaye déçu, yatengushywe mu bintu bamubwiraga agezemo. Dufate nk'urugero, ugeze mu kazi, hari icyo bita head hunting. Bitandukanye na recruitment isanzwe, kuko recruitment isanzwe barahamagara abantu bakaza
bagakora ibizamini bagatsinda bagakuramo ushoboye agakomeza akazi. Hakabaho n'igihe noneho bavuga bati tutarinze no gukora recruitment, uriya muntu turamushaka, uriya muntu turamukeneye, baramutubwiye arashoboye cyangwa se natwe twaramubonye agomba kuza gukora muri iyi company. Hari igihe rero usanga nk'umwanya wapurayinzeho hari uko baba bakuzi ubu bakakuzana, hari no kuba noneho uje gukora ariko ku mpamvu imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu hari ubonye umwanya wapiganirwagaho bakawujyamo, ariko bakabona iyo brain, bakabona ubwo bwenge, uwo muntu ntibashaka kumutakaza, noneho bakakubwira bati, bakagupropose umwanya bakavuga bati uyu ntiwari uwubonye, ariko se tuguhaye ibi n'ibi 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 n'ibi, ariko tukaguha uyu uri munsi w'uyu, bakamubwira bati igihe kizagera tukuzamure mu ntera, don't worry, hari indi myanya. Umuntu akaza rero afite ingorofani y'amasezerano bamuhaye muri interview, nuko igihe cyaza kugera rero ugasanga ibyo bakubwiye sibyo cyangwa bakaguha biri munsi yabyo, nibwo ushobora kuvuga uti amareshya mugeni si yamutunga koko, ukuntu bambwiye kuza, ukuntu bambwiye kujoininga iyi company, none dore. Cyangwa se umuntu araje arakwinginze, hari profi agushakaho kandi koko urazifite, ariko akanakubwira ati nyuma y'uko unkoreye iki ngiki nzakura ibi n'ibi n'ibi, bizagenda gutya na gutya, nuko ukamuha iyo favor rwose bitewe n'amagambo meza asize umunyu n'amapromesi yaguhaga, ukamuha iyo favor, hanyuma noneho ukamukorera icyo yagusabaga, nyuma yamara kudamarara yarageze mu byo wamuhaye, cyangwa se nawe kandi byagusabye no kwitanga, by the way hari ibyo wibujije, hari icyo byagombaga kugufasha bikanga, noneho yamara kubigeramo ugategereza, niba ari n'amafaranga yakwaka ukazategereza ko akwishyura ugaheba, ukazategereza ukavuga uti yewe tuyiturwe neza n'uwo yayigiriye abagira imana, cyangwa ukanavuga ati amareshya mugeni si yamutunga, atuwakubwira akarimi keza yazanye. Nuko rero ibyo bintu bibaho pe, bibaho kandi ahantu hose, ariko ukibaza uti noneho umuntu yakwirinda ate gutenguhwa mu gihe amagambo atari majyana n'ibikorwa? Ku bantu bubatse urugo, ntabwo urugo rwubakwa na ya magambo abantu batereta baba bavuga, hari beyond those words, hari urukundo ariko rwitransforma mu bikorwa, kuko urukundo sonosoke demo ni amagambo, iyo tubivuga je t'aimerai ni amagambo, ariko noneho iyo byitransformye mu bikorwa by'urukundo, aho ngaho nibyo biba bitakiri amareshya mugeni. Iyo umubwira uti nzagira gutya na gutya, wakagombye kureba niba biri no mu bushobozi koko, hanyuma noneho yazahagera ukavuga ati wawe ya mareshya mugeni yajyanye na realite nsanze kuri terrain. Yaba umuntu yari umwizerwa, cyangwa se izo companies head hunting za stinkingaga ku masezerano, ntago hazabamo had I known, cyangwa se si javesi, cyangwa iyo nza kubimenya amareshya mugeni siyo amutunga, byakagombye kugenda neza. Rero ladies and gentlemen, narinje kugira ngo tuvuge kuri ako kantu, ariko tunarebe uburyo twakwirinda ibyo bintu. Ntago ndi butinde rwose, ariko ndababwira ngo ni gute wakwirinda kuzaba déçu nyuma y'igihe runaka. Hari ibintu bibiri, hari ugutegura plan B. Niba hari umuntu wagusabaga ibintu azana kuvuga ngo akarimi karyoshye, ariko reka ne kubikoresha mvuge nti azanye amagambo meza n'icyizere kidasanzwe, akubwira ati bizagenda gutya, ni gute wakwirinda kugira ngo utazibabariza umutima, utazaba déçu? Ni ugutegura plan B. Plan B ni urugero, ukavuga uti umuntu yari yansezeranije
kuzabigenza gutya na gutya, wowe wihitiremo kuzabigenza gutya na gutya, ukavuga uti atabikoze bizagenda gute. Reka mbaho urugero. Umuntu ushobora kumuha invitation y'ubukwe. Oh, mwana wacu urakoze cyane, urakuze, utweretse ko ubaye umugabo, uri muri ubu bukwe bwawe, tujya tugira abantu bameze batyo, muri ubu bukwe bwawe ngusezeranije sare y'ubukwe, cyangwa se ngusezeranije ahantu uzifotoreza, ngusezeranije iki. Mbese twari tugutegereje vraiment, ubukwe tuzabugira ubwacu. Igihe cyazagera gatangira akakubwira impamvu iyo sare itabonetse, gatangira akakubwira impamvu iyo jardin yo kwifotorezamo itabonetse. Ikintu cya mbere ni uko wamenya ko amareshya-mugeni atari yamutunga. Amagambo meza bakubwira ntabwo ukwiye kuyafata 100% ko ari ukuri, ahubwo ukavuga uti what if ko ubu bukwe nabuteguye ari njye super manager wabwo, ari ubwanjye, ibi bintu barimo kumbwira nibitabaho bizagenda gute. Hanyuma noneho ukagenda ugategura, ukavuga uti amafaranga ya jardin kanyabika, ya sare nyabike, ntazatenguha ku munsi wa nyuma. Nuko ibyo rero bikurinda kuba desu iyo kubwiye ati urabona ntabwo bigikunze, I'm sorry. Okay, it's okay. Warakoze, wari wagize neza, ariko humura nta kibazo kuko wagize plan B. Aho naho ushobora gukora plan B, ariko hari n'ahandi byasaba amategeko. Niyo mpamvu ugiye kugura ikintu habaho kontra. Okay, urimo uravuga ko amafaranga uzayampa gihe ki, gutya na gutya na gutya, mugashyiraho terms and conditions, muzajya no mu mategeko, bigatuma bikurengera ugakira. Apari ya plan B ni ukujya mu mategeko, mukajya imbere ya noteri, niba ari amasezerano agashyirwaho umukono, niba ari ikintu mugura cy'amafaranga runaka akaba afite makeya, mugashyiraho iyo, niho uvuga ngo ni ugushyiraho garde-fou, ikintu kizabarinda gushwana, cyangwa se wagira ubihomberamo, uzavuga uti amareshya-mugeni si yamutunga, ukuntu yaje asuka amarira. Nuko mukajya kwa noteri, buri kintu cyose, buri ngingo yose ikajya mu masezerano, kugira ngo utazaba disappointed igihe atabashije kwishyura, kandi noneho bizagiraho bigarukira bitararenga inkombe. Niba ari caution ari butange atazasubizwa, niba hari umutungo uzagurishwa, nuko nguko kandi byagiye binagenda. Ibyo kuvuga ngo amareshya-mugeni si yamutunga, ugasanga za disappointment ziraje, nicyo cyatumye abantu birukira kuri ayo masezerano yanditse kandi bakitabaza amategeko. Umuntu aba disappointed kubera expectations yari afite, swat yahawe cyangwa se izo yibwiraga. Nicyo gituma umuntu aba disappointed, nicyo gituma umuntu atenguha. Rero twirinde had I known, utegura plan B, kuko umuntu n'umuntu isaha yaguhinduka. Wisunga amategeko, yego mukora amasezerano, kuko muri contract law cyangwa se droit du contrat bivuga ko amasezerano ahinduka itegeko iyo impande zombi zimaze kuyasinya. Iryo riba ribaye itegeko. Niyo mpamvu mujya kwa noteri wa leta akanotifiya wemewe, hanyuma noneho icyo kikaba kibaye itegeko. Bikurinda rero kuba disappointed. Gutegura plan B, ibyo bitagiye mu mategeko, bitagiye mu makontara, ari cyo umuntu yagusezeranije bivuye mu mutima we, atari ukuvuga ngo murimo muragura. Aho ngaho ho bigusaba gutegura plan B kugira ngo utazaba desu mu gihe umuntu yaguhindutse, kuko baravuga ngo umuntu ni umuntu.
umuntu baramaje ati umuntu ni iki, ati umuntu ni umuntu uzamubara umubonye. Ntabwo ari byo tuba twifuza, ariko ibyo twifuza byose si byo bibaho. Niyo mpamvu umuntu aba akwiriye kuba vigilant, niba ari ibyo uganira n'umuntu, niba ari icyo agusezeranya, kugira ngo utazatenguhwa uvuga uti amareshya y'umugeni si yamutunga, itegure plan B, cyangwa se niba ari ibintu by'amasezerano utegure kontra. Murakoze cyane rero. Amareshya y'umugeni si yamutunga, ariko nanone abareshya bose siko baba ari abademagogue. Iyo ugeze ko bitabaye ibyo, ntabwo haba hariho abantu babayeho neza kandi byaravuye kuri ayo masezerano kandi kuri icyo kintu basezeranijwe n'abantu. Iki mba nkizanye okawu byagenze gutyo, umenye uburyo umutima wawe utababara. Epuwi niba utarateguye plan B, ntunategure kontra ngo ibe itegeko hagati yanyu reba binding, bikabaho. Vuga uti amareshya y'umugeni si yamutunga, ariko ntibigutere kwigirira nabi, wiyahura cyangwa se ujya mu gahinda gakabije, ahubwo bibe isomo, wongera utangire ugende, kuko akataramagara barahaha. Murakoze cyane. Ntabwo nari naje ndi butinde, kwari ukubabwira ngo amareshya y'umugeni si yamutunga, ariko se byagenze gutyo byagenda gute? Uritabaza amategeko cyangwa se witabaze plan B, ikintu wishyiriye ku ruhande cyakugoboka mu gihe amasezerano atubahirijwe, cyangwa se ufatireho amasomo, ubuzima bukomeze, kuko ce n'est pas la fin du monde, ntabwo ari amaherezo y'ubuzima bwawe. Urakoze cyane. Don't forget to subscribe, share, comment and like. Urakoze cyane. Reka tuzasubire mu zindi quote. Nabasezeranije kutabatenguha muri uyu mwaka no mu myaka ikurikiyeho. Murakoze cyane.